rero mwadufasha tugakurikira igice cy'ijambo ry'umukuru w'igihugu ahavuga ku mutekano. Murakoze. Ibi Perezida Paul Kagame yabigarutse avuga ku mutekano w'u Rwanda. Umukuru w'igihugu yagaragaje ko atiyumvisha uburyo abantu bashinja u Rwanda gufasha M23 kandi ukuri kose kwatumye yegura intwaro kugaragara. Yanakomeje agaragaza ko hari aho byageze ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo busobanura ko FDLR itari muri iki gihugu, bikaba ngombwa ko u Rwanda rubaha amazina y'abayobozi b'uyu mutwe naho baherereye. Aha niho Perezida Paul Kagame yatangaje ko FDLR ari ikibazo ku mutekano w'u Rwanda kandi ko mu gihe yo n'abandi bazagerageza kuwuhungabanya nta wazasaba rwo kugira icyo akora. When it comes to defending this country that has suffered for so long and nobody came to help. Iyo bibaye ngombwa ko turinda iki gihugu cyababaye igihe kinini, nta muntu n'umwe waje kugifasha. Ntabwo nkenera uruhushya rw'uwari we wese rwo gukora icyo tugomba gukora kugira ngo twirinde. To protect ourselves. I will say it in broad daylight. Ibi nabivuga ku manywa y'ihangu, nabivuga ku manywa y'ihangu, nabibwira abo bireba muri iki kibazo, kandi ibi nibyo bigiye kuba. You go home, sleep, don't do anything. Mwebwe mugende mujye mu rugo muryame musinzire, nta kizaba cyambuka imipaka y'iki gihugu cyacu gito. Ariko hagize ubigerageza. Borders of this small country of ours. If anybody attempts, Perezida Kagame yakomeje avuga ko nyuma y'imyaka 30 ishize nta gishobora guhungabanya u Rwanda kuko icyabigerageza cyaba giturutse mu majyepfo cyangwa mu burengerazuba, abanyarwanda barurwanira nkaho ntacyo bafite cyo gutakaza. Ntimugatinye ibitumbaraye. Sometimes biri mu busa. Haba harimo umwuka. A balloon. A balloon, you need a needle. Just ibyari birimo ukayoberwaho bigiye. Ntimugatinye ibitumbaraye. And I'm saying this not only that. Ikindi nuko where we have been 30 years ago, there is nothing worse. Aho twari turi mu myaka 30 ishize, nta kintu kibi cyaba kuri twebwe. Also, that means ikindi kandi ibyo bivuze ko uramutse dushyize mu bihe bituma dutekereza ko byaba bigiye kuba nko mu gihe cyashize kandi nta kintu dutakaza. Twarwana nk'abadafite icyo gutakaza, kandi hari uwakwishyura ikiguzi aho kuba twebwe. We repay the price other than ourselves. Ibi bivuze mu gihe ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bumaze iminsi bushinja u Rwanda gufasha umutwe twaje intwaro wa M23, ariko Perezida Kagame yagaragaje ko ari ibinyoma birimo kwirengagiza ukuri kw'amateka y'ivanguramoko yatumye abanyekongo mu burasirazuba bahunga. Okay, bakunze urubuga rw'itangazamakuru rero nuko izina ry'umunyamakuru kazi ko atarimbwira ngo mushimire, ndamushimiye. So Vestine warakoze cyane kuri iriya nkuru n'uwayisemuye. Cyari ikinyarwanda rero kuko bayisemuye, ndagira ngo mugire icyo muvuga kuri ingingo y'umutekano tutikaberuka. Ubundi umukuru w'igihugu niwe bita garant de la nation. Umugaba mukuru w'ikirenga niwe uduhagarariye twese. Dukeneye kumva ijambo riduhumuriza.
mu gihugu aho abaturanyi hirya no hino bavuga amagambo rimwe na rimwe yo kwigamba kuko habayemo amagambo avuga ngo twanabarasa tutanavuye aho turi byaravuze bitabaye ngombwa ko ingabo zikanagiza butsu zazo rero umukuru w'igihugu afite izo nshingano zo guhumuriza abantu tukumva dutekanye kandi akabivuga mu gihe nyacyo kuko buriya ni ryari umuntu avuga ijambo rikumvikana neza igihe nka kiriya ni igihe cyiza ikindi ni uko akorana iriya disikuru yari ibirimo navuga imvugo izimije rimwe na rimwe akoresha metafore ku buryo byanagorana guhita wumva ngo ese ko yavuze ibitumbaraye yashakaga kuvuga iki ariko umuntu wese wumva yumva ko ikintu cyose kinini ntikikagukange kuko hari uburyo bworoshye bwo kugikemura nicyasamye kitaryana yego ngiye kuri ngewe nibwo butumwa navanyemo umwe wese yabyumva ukwe ariko uwo ari we wese wakumva ni ubutumwa bumuhumuriza ibitumbaraye tubwire nka bitatu bishobora kuba ari igihugu kinini bishobora kuba ari abantu bafite amagambo menshi basakuza bishobora kuba ari abantu benshi bishyize hamwe bakangata ibyo byose ni ibintu cyangwa akaba ari umuntu munini nanone nabyo birashoboka rero nk'umukuru w'igihugu agomba nk'abaturage be agomba kubahumuriza ni kimwe n'umubyeyi mu rugo utashye iwawe ugasanga hari umuturanyi uri kuvuga amenasa abantu bawe mu rugo ukeneye gutanga ijambo ry'ihumure ibyo naranabikunze cyane guma aho ngaho ijambo ry'ihumure ariko ry'ijambo gusa cyangwa koko rishyigikiwe n'ibikorwa ibyo abanyarwanda barabyibonera nta yindi deba twanajyamo kandi ku mutima wari wabivuzeho turakugarukaho mu kanya wongere ubivugeho kuko noneho ijambo twamaze no kuryumva Joseph akozwe umuremyi umbujije kubivuga aho ya urabivuga kubera ko kare wabivuze by'umutekano cyane rwose sibyo reka duhere kwa Joseph icyaba cyose intambara ntibe ni amahirwe buriya ndabyemera ko ushobora gutera bagasubizwa inyuma ntazo bashubije inyuma barenze iwanjye byaba byaragiye gute intambara si nziza kavuge gutyo gutuza kwa mbere ni uko wenda n'ababishinzwe babishyiremo imbaraga mu buryo bushoboka byose aho bishoboka ubwo aho bidashoboka nyine habeho uko kwikingira cyane ariko buriya disikuru zirimo intambara baba ari abaturanyi bazivuga bigatuma na hano basubiza hano banasubiza gakeya ngira ngo ukurikije ibiba byavuzwe ariko disikuru z'intambara zihangayika abaturage erega ni leta zifitanye ibibazo leta zo ziba zizagenda zisimbura ariko ibihugu n'abaturage bakahahaba rero leta zikwiye gushaka uburyo ibyo bihugu bibana neza mu nyungu z'abaturage hari igihe cyashize imipaka ifunze na Uganda ibibazo biri gutezwa na Uganda iri rekirita abashaka guhirika ubutegetsi hari n'abafasha Kongo ariko icyo gihe Uganda yavugaga ko nanone u Rwanda rwoherezayo intasi nta bihugu bidatata ibyo Uganda byavugaga ni ibiri nomo birasanzwe ibihugu biranekana n'abanyaburayi baneka abanyamerika n'abanyamerika abongereza baneka abanyamerika kandi no kuneka n'imbaraga Amerika yanetse Jacques Chirac ineka Sarkozy ineka Hollande n'umupeti uriho ibere barazisaba ibihugu biranekana havutse ikibazo ko u Burundi bwari butangiye gukorana na FDLR icyo gihe abantu batera baturuka mu Burundi nta kibazo baturuka mu bihugu by'ingabo FLN Kongo yo ni ibisanzwe rero hariho urumva imipaka ifunze n'izo nkuru z'intambara turabizi nta kibazo twagira ariko dukeneye n'ibirenzeho niba hano bidashoboka hari uburyo bwa East Africa hari ubundi buryo bwari bwose inzira byanyuramo bigakemuka ariko ubundi ku bwanjye niba nicaye mu nama kumva amakuru y'intambara ndayizi igusubiza icyo gihe ushobora guhangayika ushobora kudatuza ariko nibyo na bagenzi banjye bavuga Perezida wa Repubulika bavuga ko
mu 1994 ahantu u Rwanda rwageze ni habi hatagira munsi yaho akavuga rero ko nta kindi gishobora gukanga abanyarwanda. Icyo cyo nanjye ndakemba kuko haza urongazi ntahigwa na leta, hari igihe abanyarwanda bahigwaga na leta leta y'ubwayo, ubu bari muri leta ahubwo bari gushyira hamwe ngo birinde indi yabagirira nabi y'ahandi itari iyabo. Erega Oswakimi ikibazo gikomeye aho kiri, urumva aho iyo umuntu uyoboye ikindi gihugu aza akavuga ko agiye kubohora abaturage b'igihugu kindi nta muturage wabimutumye, nta wabimusabye, ni babiri babivuze, nta muturage uramubwira ko ari mu kaga agatinyuka akavuga ngo turaje tubohoza urubyiruko rw'u Rwanda. That's too much. Byari birenze, ni nagasuzuguro k'indengakamere, ntabwo umuntu yabyihangana. Kira gisubizo kirabahagije, igisubizo yatanze kirahagije kuko ibindi birigaragaza. Wabonye itangazo uyu munsi rutavogerwa n'abasirikare b'u Burundi cyangwa ba Kongo, nuko izo mbaraga z'igihugu zirahari. Icyari gikenewe cyari ijambo ryo kwereka abo ngabo no kubasubiza ko I'm not the right person kugira ngo bashe gusubiza Perezida wa Repubulika y'u Burundi ngo mubwire ngo urwo rubyiruko utekerereza hari abarukunda kukurusha ari nabo ba nyirarwo, witangira kubagirira impuhwe nkaho wowe ubafiteho urukundo rurenze ba nyirarwo. Ni ukuvuga ngo aho ngaho njye niba ntari right person yo kumusubiza, umukuru w'igihugu akamusubiza, that's enough. Rega hari igihe umuntu yitamusubije agira ngo uri igicucu cyangwa akagira ngo uramutinya. Sometimes we have to answer them, nubwo twe tutabikora mu buryo buri empoli cyangwa bubuze ikinyabupfura nk'uko bo babigenza, kuko bo bakoresha imvugo zitagira discipline. Wagira ngo ntabwo bize diplomasi, wagira ngo ntabwo bazi mu by'ukuri imiyoborere y'ibihugu ukwigenda. Joseph yahoze avuga ati abaturage, nuvuga ngo iyo umukuru w'igihugu atinyuka akatakoringa ku baturage akavuga ngo urubyiruko rw'u Rwanda rubohorwe, arimo arashaka kwataka abaturage b'igihugu. Rero nagende yitwaza ibye, ariko n'igihugu wacu wabonye ibaruwa abarundi banditse itangazo basohoye rivuga yuko abanyarwanda bagamije ngo ntabwo ari kuva nabi ngo bagamije nabi, noneho bagoreka imvugo yande ya Perezida w'u Burundi. Ariko yanabanjirijwe n'indi tweet ya Nyamitwe avuga ati mwumvise nabi, yashatse kuvuga ibi, ariko ari biratangaza n'ira tweet nje bita ukuntu byampumurije. Buriya ntibikagukange kuko si ubwa mbere Perezida avuga ibi hakaza itangazo rivuga ngo mwumvise nabi ngo yashaka kuvuga gutya. Byarabaye, ariko ibyo ntabwo ari nabyo twagenderaho, ni amatangazo y'abandi bantu. Twe turareba speech y'umuntu ku giti cye yavuze, ayoboye igihugu, ayoboye nation. Mwongera rero ikindi umukuru w'igihugu yavuze kandi naho hano mu mushyikirano nayo kivuze, yari yakivuze ku tariki 30 z'ukwa 12 mu birori byo gusoza umwaka, ko hari abantu bo mu burengerazuba bw'isi bagiye kumubwira ku mvugo ya Tshisekedi yo kurasa mu Rwanda ko tarakomeje, ko atari byo yashakaga kuvuga. Umukuru w'igihugu ngo yarababwiye ati okay, njyewe nzakomeza nitegure, ingabo zanjye zibe ziteguye kugeza igihe mboneye gihamya ko atari byo yashakaga kuvuga. Nyine ariko si ubundi ni gute umuntu ikintu yavuze bihindukirwa bikavugwa ko atari cyo yashatse kuvuga. Oswakim, iyo nkubwiye ngo Oswakim ni Oswakim, ntabwo uri bwumve regime behind Oswakim, ntabwo biri bwumvikanemo umugore wawe inyuma ya Oswakim. I tackle Oswakim, I talk about Oswakim. Niba baravuze yuko urubyiruko rw'u Rwanda ruzabohorwa, n'urubyiruko rw'u Rwanda ruzabohorwa, leta y'u Rwanda since when, kubera ikihe kibazo? Oswakim Karame Joseph, hari yemamya ko urumva iyo witegura intambara ureba n'abo mushobora kurwana. Nta mpungenge mfite kuri RDF cyangwa se uburyo yaba yariteguye, ariko impungenge mfite ni politiki yo mu karere n'uburyo yakosoka. Perezida w'u Burundi, nanjye nasomye tweet ya Nyamitwe, ndeba n'itangazo ryabo, numva n'ira discours yavugiye muri Kongo. Iyo yumvise wumva igifaransa ko kumva ibyo Nyamitwe avuze, ariko iyo wanariza politike yo mu karere
ndetse naho yabivugiye context yo mu karere tereka n'ahantu yavugiye iriya jambo n'ibyo uhayobora nawe yari yaravuze n'uwamubaje icyo kibazo uninjiye mu buryo yagiye muri investiture yagiye muri investiture ya perezida wa Congo muri iyo investiture mwirahira voilà muri iyo investiture muri uko kurahira kuwo mu perezida ibyavugirwagamo donc speech nubwo perezida wabo we ntacyo yigeze avuga ku Rwanda ariko uko bakiraga abaperezida niko babakiraga bavuga bati uyu abanye neza n'igihugu cyacu arimo no kurwanya u Rwanda yaranatinyutse afunga imipaka like that bamuha amashyi menshi cyane ariko abiriya ni iby'abayisi bogeza baba populiste mu stade ariko igihamya cyerekana ko ari byo sawa yego twihute dufite n'irindi jambo rya perezida turi twumve na Musafiri okay gato cyane hari abafana basanzwe none se bagiye Kongo ko batagaye shebuja wabo kudafunga umupaka n'u Rwanda ntabwo ibibazo Kongo ivuga ifitanye n'u Rwanda biremereye ari byo byoroshye kurusha ibyo u Rwanda rufitanye n'u Burundi hari n'umudepite wanabibaje twemere context ko mu karere bari gutegura amatora benshi iturufi b'u Rwanda byarabaye muri Uganda ejo bundi mu myaka yashize byarabaye ejo bundi muri Kongo no mu Burundi nkeka ari cyo kiri kuba ubu ngubu komandira buri myaka 3 nyirango kabatangiye gutegura neza ikibuga uburyo bazagenda bazamuka mu matora ariko none nkagaruka ku ikindi kintu nanone gishobora kuba inyuma kikavukiramo nkurikije rirajambo ntabwo yavuze kubohora urubyiruko gusa ahubwo yavuze ko narwo ngo abaturage bakwiye guhaguruka ariko ireba context zo mu karere mu Burundi baracyayobora bakurikije ku byiciro by'amoko kandi bakavuga ko abafite bwinshi ari no babona imyanya myinshi ibyo rero byireperikita no kuvuga no gutekereza na perezida yarabivuze ko mu Rwanda hashobora kuba ari ngori abatutsi bayoboye kamvuge gutyo uramore wo kuvuga ngo abaturage bahaguruke akaba ashaka kwensiniwa ko hari igice cy'abanyarwanda gishobora kurebera ngo ku mateka yacyo kikaba cyahaguruka kikavanaho ubutegetsi ubwo twaba tugarutse muri za 90 muri yangenga bitekereza igikomeza ikizerera mu karere rero icyo nabivugiraga nuko ikibazo si ibihugu byanesha ibindi ikibazo si uko twahora twiteguye intambara ahubwo ikibazo ni ukwinvolvinga akarere mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside kuko niyo iri kubizengurukamo byose nko bari kuvuga ngo birukanwa ngo abakongo baze mu Rwanda ko n'abatutsi nahoze nibaza ufasha abatutsi bose ukabahuriza mu Rwanda abatutsi bo mu karere bose abakongo bakaza n'imitungo yabo n'ubwenge bwabo n'ubushobozi yabo Burundi bakaza n'ubwenge bwabo n'ubushobozi abari ku isi bakumva ko bari mu Rwanda niye leta yo mu karere yagihumeka ko batakaga ngo rurabajujubye no byagenda ufite bitekerezo perezida wazi ingaruka z'amacakubiri arabwo ati nyamara ibintu ne mubireke ni nka kumwe umuntu yatatse ngo avuye guhaha umunyu impyisiramo arataka ati nyamara impyisirandi ati impyisi igiye kurya ndanampetse n'umunyu murakowe so rero mu Rwanda tuzi ingaruka z'intambara n'amacakubiri bashatse babirekera gutyo bavugaga bakaza baje se sa amaboko s'ubwenge buje sinuza bakaza ariko ingaruka z'amacakubiri bya bihugu n'ubundi ntibyabaho kandi kutabaho kwabyo natwe twabaho nabi n'ubu politike mbi yo kuvuga y'amacakubiri hora y'intambara zihoraho reba igitutu zidushyiraho